Ngiriho neza aho muri hose nizere yuko mumeze neza kandi muri kugira ibihe byiza muri kumwe na Natasha Kiza. Uyu munsi rero ndagira ngo mbaganirize ibintu bishobora kuba biranga iyo umukobwa yifuza yuko mutandukana. Hari ibintu burya abashaka kugira ngo akumenyeshe ariko bikamugora, ariko akabigaragariza muri izi nzira eshanu ngiye kubahereza. Uyu muntu mushobora kuba muri gukundana nawe mu by'ukuri ntago yabashije kugezwa ku ngingo cyangwa se kuba yaba satisfe n'ibintu ashobora kuba ari kubona muri uwo mubano wanyu. So aragaragaza rero ibintu bitanu bikwereka yuko mu by'ukuri hari ikintu kitagenda kandi gikenewe gukosorwa. Ikintu cya mbere ahangaha ni ikihe? Uzasanga uyu muntu arangwa n'uburakari bwinshi cyane muri uwo mubano wanyu. Mushobora kuba muziranye ariko kuri ubu ngubu mu by'ukuri ugereranyije na mbere urabona ko ibintu byinshi byahindutse. Urabona yuko afite uburakari, urabona yuko iyo hari icyo uvuze ahita arakara ku kanya agatomboka. Nuko ikibyihishe inyuma hari ibintu byinshi atarimo arageraho kandi byakagombye kuba bigezweho. Uburakari rero ni ikintu cya mbere uzasanga uyu muntu afite muri uwo mubano wanyu. Ikintu hano cya kabiri, uzumva uri frustrated cyane muri uwo mubano wanyu mu by'ukuri. Wumve yuko buri kantu kose kabaye cyangwa se ashyize igikombe hasi, ewana ubonye bibaye intambara, ewana akanze Colgate intambara izuka. Mu by'ukuri ikibazo si yo Colgate, ikibazo si uko hamenetse itasi, ikibazo si uko hari ikintu kibaye ako kanya, ahubwo ni muri bya bintu agenda bika cyane bishobora kuba bigiye gutangira kwimanifesta kugira ngo ubibone yuko hari need itigeze iba satisfe. So mu gihe rero icyo kintu kitagezweho, niyo mpamvu urabona yuko akanaka ariko kose mu by'ukuri karazana ibibazo cyane mu rugo rwanyu. Azarangwa nuko agira umujinya mwinshi cyane ugereranyije nuko yari ameze mbere. Ushobora kuba umuzi mbere uko yari ari, ariko kuri ubu ngubu urabona ko bitandukanye cyane. Afite umujinya mwinshi cyane udashobora kuba usobanukirwa aho ushobora kuba uteye. Nuko icyo kintu navuzeho cyane ntabwo kiri kuba satisfe. Ikindi ahangaho uzasanga uyu muntu ahora ari mu kababaro kenshi cyane. Akababaro mu by'ukuri yigaragaza niyo mwaba muri kumwe nawe cyangwa se hanze ahangaha, abantu bose bashobora guhita banabibona yuko mu by'ukuri hari ikintu kitagenda. So nuko ibyo ari byo byose hari ibintu bitagenda muri uwo mubano wanyu. So uko kuba yigaragaje yuko ari mu gahinda cyangwa se ari mu kababaro, ni kimwe nacyo mu bintu bishobora kuba bimuranga yuko hari ibintu bikenewe kugira ngo mu by'ukuri bibe fixe kugira ngo urukundo rwanyu rugende neza. Ikindi kintu hano cya gatanu ni kiri cyo cya nyuma, uzasanga uyu muntu afite depression nyinshi cyane muri we mu by'ukuri. Uzi kuba warugiye gufungura urugi ugasanga urimo urafungura frigo kubera yuko utazi ibintu urimo urakora ibyo ari byo, kubera yuko wumva yuko kuba uri iruhande rw'uwo muntu cyangwa se hari ibyo ubona kumva yuko mu by'ukuri umutwe wawe ntabwo uri tayari. Kuba wari ugiye kujya mu mujyi ukabona wisanze ahandi hantu, so wumva ufite ikintu cya depression muri wowe, wumva mu by'ukuri ntago uri alaise, ntago uri alaise, wumva utanezerewe na gatoya bitewe n'uko hari ikintu mu by'ukuri kitagenda neza muri uwo mubano. Inama ahangaha rero nshobora gutanga ni iyihe? Birashoboka yuko muryango wawe cyangwa se mu rugo rwawe ibintu bitameze neza. Hari zone ebyiri bishobora kuba ushobora kuba wafesinga mu rukundo. Iyo wabonye wagiye muri iyi zone iri negative, aho umukobwa z'uko atanezerewe mu mubano, icyo ukora ni iki? Ushakisha uburyo bwiza kandi bworoshye bwagufasha kugira ngo umuganirize. Burya ntabwo uzamenya ikintu kiri mu mutima we adafunguye umunwa we ngo akubwire ati hari ibintu bitagenda, kuko ntushobora kumenya ibintu bitari kugenda mu mutima we kuko ni uwundi muntu nawe uri uwundi. So ni byiza yuko ushakisha umwanya
umwanya mwiza ugomba kwicara ukamuganiriza sibyo uyu mwanya na ukawushaka mu gihe gikwiye ntago uzajya kuwushaka umubona yuko atari muri mude yo kuganira shaka wa mwanya uzi neza yuko wi ari ales yicaye mu nzu se urugero uti nubwo ibintu biba bitameze neza ntago bivuga yuko bitamera neza like every single day ariko hari opportunity ushobora kubona ugahita uyikoresha ku kanya urugero niba avuye nko ku kazi ukabona yicaho ngaho arananiwe ukamubwira uti ndabona unaniye cyane eske nta kuntu nagufasha ntago nagukanda amaguru cyangwa ntago naguha massage so nubona akwakiriye ati nta kibazo waza ukabikora then muri iyo ka niho ubona umwanya wo kuvuga uti ndabona yuko hari ibintu bitagenda neza mu mubano wacu nifuzaga yuko wanyemerera tugafata uyu mwanya tugasa nkaho tuganira tukareba niba hari icyo dushobora gukemura yaguhereza iyo opportunity ni byiza yuko mu by'ukuri mutega ugutwi wowe nta n'icyo ufite ugomba kuvuga kano kanya kuko urashaka kugira ngo umukize urashaka kugira ngo you know ube nk'umuterapiste we sibyo icyo akora ni iki nuko yifungura akakubwira buri kintu cyose kimubangamiye mu rugo rukundo wamuhaye iyo opportunity ntushake kugira ngo ushakishe solution ako kanya ko icyo akeneye nuko ubumva kandi ukagerageza ugakosora ibintu ashobora kuba arimo arapointing out ashobora kuba yakubwira ati iki niki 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 kirambangamira ibi nibi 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 ntago mbikunda mu byukuri iyi niyo occasion yo kugira ngo umenye niki ugomba gukora kano kanya so icyo kintu cyavuyeho cyo kuganira ukamenya uti ni igihe ki ngomba kumuganirizaho ni ihe muda ashobora kuba afite yahangaha bizagufasha cyane guhita usobanukirwa niki ugomba guhindura ndetse niki ugomba gukora kugira ngo uwo mubano wanyu mu by'ukuri ugumye ukure uve muri iyo zone usubire muri zone yaririho ni byinshi ashobora kukubwira mu by'ukuri kandi ushobora kuba utanatekerezaga yuko bishobora kuba byamubangamiraga uyu ni wo mwanya nawe wicara ukisubiza you know ugasubiza ubwonko kugiye ukavuga uti wow yambwiye yuko bitahasa saba z'ijoro bishobora kuba bimubangamira yambwiye yuko kuba atamfasha imirimo yo mu rugo bimubangamira yambwiye yuko you know ibintu byinshi byinshi hari ikintu ushobora kuba ukora ntikinezeze yambwiye yuko hari ikintu wakora kikamunezeza so wowe noneho ugafata wa mwanya wo kuba wakwicara ukavuga uti wow ibi bintu ngomba kubikoraho kugira ngo sintakaze umukunzi wanjye kugira ngo urukundo rwacu rugumye rugire gute rukure umunsi ku wundi ya nicyo kintu rero mu by'ukuri numva yuko wakora kano kanya kugira ngo bigufashe uve kuri iyo zone murimo winjire ku yindi kandi urukundo rwanyu rugere kure cyane kuko burya iyo wabanye n'umuntu iyo umaranye nawe igihe kinini hari ibintu byinshi bigenda bihinduka kandi kugira ngo ubivumbure birakugora cyane so ni byiza yuko tega amatwi cyane you know ukumva icyo mugenzi wawe akubwira aho kugira ngo ushakishe solution cyangwa se wumve yuko wahita fixinga icyo kintu akukanya ni byiza yuko aguhereza uwo mwanya nawo kugira ngo wicare ubitekerezeho kugira ngo ejo cyangwa ejo bundi urebe ikifite inyungu cyane kuri wowe ndetse no kuri uwo muntu mushaka kuba muri kumwe nawe niyo video nari mfite uyu munsi nizera yuko ishobora gufasha cyane abantu surtout bubatse kuko nibo usanga kenshi bafite izi karakteri maje kuvuga nkuko ari eshanu niba iyi video igufashije ihereze thumbs up ikindi urabizi yuko iyi si tubayemo hari abantu benshi bashobora kuba bafite ibibazo nk'ibyo ngibyo ushobora kuba uri gucamo kano kanya nta kindi wakora rero uretse gutanga iyi message niba ubona igufashije mu by'ukuri uyisangize n'abandi you know shyira kuri WhatsApp fasha wishyire kuri Facebook yawe ikindi you know yohereze inshuti n'abavandimwe kugira ngo igire nacyo imara ahandi hose hashobora kuba hafite ibibazo nk'ibi ngibi niba hari ikindi wifuza ko naganiraho
aho hasi muri comment mfite playlist y'abantu bubatse urugo wambaza ikibazo icyo ari cyo cyose naho ubutaha rero Imana ibarinde aho muri hose. Ciao ciao, bye bye.